Barutolomayo, haleluya, ni umwe mu ntumwa zapfuye nabi, zipfa zizira gukurikira Yesu. Umuntu w'inyuma yari yababajwe, umuntu w'inyuma yari yahuye n'ikandamizwa, ariko ngo mo imbere muri we ngo barangije baramubwira ngo ese urakomeje guhamya ko Yesu ari umwami? Aravuga ati nzabihamya kugeza ku rupfu rwanjye. Aravuga ati nzabivuga, nzavuga ko Yesu ari umwami. Haleluya. Baramubwira ngo tugiye kukwica, aravuga ati muri kuntinza kuko repetition na repese, isaha yo kuririmba yageze. Haleluya. Igihe cyo gupresenta ibyo na repese muri iyi si cyageze, murimo murankerereza. Umuntu w'imbere yari ari mu mwuka. Twongere duhereze Imana yacu icyubahiro. Baramubwira ngo tugiye kugukuraho uruhu, arababwira ati sintinya transport muri bumpereze iyo ari yo yose, icyo mfa nuko ngomba kugera aho ngomba kugera. Haleluya. Baramufata, yari afite abana ngo yarabatoje guhimbaza Imana mu buryo bw'umwuka. Baramufata bamukuraho uruhu, ngo bamwambika urusenda ku mubiri wose, bamushyira ku giti. Haleluya. Ariko akomeza kuririmba iyo ndirimbo, abana be babica urwo rupfu, ariko bapfa babona irembo rigize gute, riri hafi. Twongere dufatanye guhereza Imana icyubahiro. Naho umuntu wacu w'inyuma asaza, naho umuntu wacu w'inyuma byagenda gute, umuntu w'imbere ahinduka mushya. Uyu munsi wa none rero ikiri kugukerereza ni igiki? Mbariza mugenzi wawe ngo ni igiki kiri kugukerereza. Muhanga yaravuze ngo nta kindi kidukerereza usibye cya kindi tubona muri miruwari iyo twireba. Wowe ubwawe ni wowe uri kwikerereza. Haleluya. Ni wowe ubwawe uri kugira gute, kwikerereza. Kandi uwo mubiri uri kugukerereza uzasigara. Hari umuntu wavuze, avuga agakuru k'umwami washatse abagore batatu bane. Yarabanje ashaka umugore wa mbere, amaze kumushaka umugore wa mbere ngo bimaze kumera nk'imyaka 3 abona arashaje, aravuga ati wowe ntabwo tugikomezanyije. Kandi umwami afite uburenganzira bwo gushaka abagore ashaka. Gatumiza abiru barababwira ati munshakire undi mugore. Bamuzanira umugore wa kabiri, nawe ngo bamarana igihe, ariko nawe aramuhararukwa. Bamuzanira umugore wa gatatu, nawe aramukunda, amuha ubutunzi bwe, ariko igihe kigeze nawe agira gute, aramuhararukwa. Bamuzanira uwa kane, ngo uwa kane aza mu gihe cyo gusaza kiwe. Arangije ararwara, arakomerezwa, abwira umugore we wa kane, aramubwira ati ko ngiye gupfa uzajyana nanjye mu rupfu. Haleluya. Umugore wa kane aramubwira ati rero reka nkubwire mwami, ndacyari mutoya, ntago najyana nawe kuko nkunda ubuzima bwanjye. Nubwo wamaye ubutunzi ukama buri kimwe, ariko ntago dushobora kugira gute, kujyana, uzagende wenyine. Mwami arababara kuko yakundaga uyu mugore wa kane. Aravuga ati nari nzi ko bitewe n'uburyo nkunda n'uburyo ngukunda twari kujyana. Aramwangira, aramanuka ajya ku mugore wa gatatu, aramubwira ati nubwo nazanye uwa kane ariko urabizi ko nagukundaga, nyemerera tujyane mu rupfu ngiye gupfa. Umugore wa gatatu aramubwira ati ntabwo nshobora kujyana nawe, jewe ndacyari mutonya, nupfa nzabona abandi bagabo bagira gute, bantwara. Haleluya. Mwami yari ari gutenguhwa n'abagore, aramanuka ajya ku mugore wa kabiri, aramubwira ati wambabariye tukajyana mugore wanjye, ko ngiye gupfa kandi ntagomba kugenda njyenyine. Umugore aramubwira ati reka rero nkubwire mwami, ntago twajyana, icyo nkwijeje cyo nupfa nzagukorera buri kimwe cyose ugomba nk'umwami, nzazana intore zigutaramire, nzakoresha inkera burinde bucya, tuzakuririra nk'umuryango, tuzamara icyunamo cy'iminsi nk'ibyumweru 2 tukuririra, ariko ntago nshobora kugira gute, kujyana nawe. Akibivuga uwo mugore wa kabiri, ngo umugore wa mbere ngavugira hanze, aramubwira ati aho uzajya niho nanjye nzajya, kandi aho bazagushyingura niho bazanshyingura. Haleluya. Twahereje Imana yacu icyubahiro. Mwami aravuga ati uwo ninde ubivuze? Agiye kureba asanga ni wa mugore yitaga agakecuru buri munsi, umwe atigeze areba, umwe atigeze asura, atigeze agira ku meza ye. Arangije umwami arababara, aravuga ati cyari kumpa amahirwe ya kabiri yo kongera kuba umwami, kongera kubaho. Ubuzima bwanjye nari kubumarana nawe, nari kuguha ibyanjye byose mfite, nari kugukunda birenze uko nagize gute, nagukunze. Haleluya. Iyo babishyize mu buryo bw'umwuka rero bagasobanura, umugore wa kane ngagereranywa n'umubiri wawe. Umubiri wawe urawambika, ukawusiga, ukawukorera buri kimwe. Hari abantu basiba kuza ku cyumweru ngo kubera ko inkweto zidasa neza, kubera ko atateye ipasi, ibintu nk'ibyo ngibyo bigatuma ataza. Haleluya. Kubera ko amavuta yabuze glycerine yo kuyafungura, n'ayo afite ariko yabuze glycerine, ntabwo ari bujye gusenga. Kubera ko atateye kanta kandi ntashobora kwambara agatambaro akabisiba. Ariko ngo uyu muntu yarasobanuye aravuga ngo uyu mugore wa kane agereranywa n'umubiri wawe usiga ukawambika ukawunogereza, ariko iyo ugiye gupfa urakubwira ngo ntabwo dushobora kugira gute kujyana. Mugore wa gatatu agereranywa n'ubutunzi bwawe. Ubutunzi bwawe aba ari amazu, aba ari amaperime, aba ari buri kimwe cyose ufite. Iyo ugiye gupfa birakubwira ngo tuzabona abandi bagabo bagira gute badutwara. Nguhaye urugero, iyo ugiye gupfa niyo waba ufite imyenda, hari abaza bakavuga ngo iyo wamaze gupfa bakavuga ati, umwe akavuga ati ngewe ya kositime ye irankwira, undi ati ka gacongo ke mukamba bari ukamba, undi ati ndashaka ya taci yiwe, undi ati rya gare ryiwe riri he. Barabanza bakabigabana kuko ubutunzi. Wa mugore wa gatatu yaravuze ngo nupfa nzabona abandi bagira gute bantwara. Mugore wa kabiri agereranywa n'umuryango wawe, inshuti, famiye, buri kimwe cyose. Umugore wa kabiri yabwiye umwami aramubwira ati sinajyana nawe ariko nupfa nzagukorera buri kimwe kikugomba, tuzakuririra, tuzagutaramira, tuzakuzanira intore zikubyinire, ariko ntabwo twajyana nawe. Mama wawe na papa wawe n'abavandimwe bawe ntibashobora kujyana nawe. Bakora ikiriyo bakarira bagacana, ndetse bakazana fanta abantu bakanywa, ariko ntibashobora kugira gute kujyana nawe. Hanyuma ndasoreza ku mugore wa mbere, ariwe wa wundi wabwiye umwami ngo aho uzajya niho nzajya, aho bazagushyingura nanjye niho nzagira gute nzashyingurwa. Uyagereranywa n'imirimo myiza ukora. Haleluya, haleluya. Ya yindi ukora rwihishwa, nta n'ukureba, nta n'ukuzi, nta n'uwagishije inama, iyo ngiyo ngo izaguherekeza. Habe kuri bariyeri izahatambuka. Haleluya. Ntabwo isaba icyangombwa imirimo myiza, ifite uruhushya ntakumirwa rwo gutambuka paka ku marembo y'ijuru, ikavuga ngo uyu muntu kubw'imirimo myiza arinjira, cyangwa se kubw'imirimo mibi asubira inyuma. Yesu ashimwe. Ubwo nawe ufite umugore ukwiye kwitaho muri abo bagore bane. Akazi ni akawe. Haleluya. Ndasoje, Imana ibahe umugisha, murakoze cyane.